Mwiriwe neza, ngiye tugiye kubana nitwa Emi. Reka tubane mu iyi ntambara y'Uburusiya na Ukraine, maze tumenye ati ikibazo kiri he, tumenye ati ni iki cyateye ibi bintu. Uwo tugiye kubana, kora subscribe, ufungure n'inzogera kugira ngo tujye dukomeza duhurire kuri uyu muyoboro. Ku itariki 6 z'ukwa gatandatu 2025 muri iki gitondo, aho Uburusiya bwagabye ibitero kuri Ukraine, bakaba bohereje indege zitagira abapilote. Iri joro ryakeye akaba ari bwo haje gukomereka abantu 4, hakaba hapfuye abantu 200. Ubwo Ukraine yose bari bayitwitse umujyi wayo. Rero Uburusiya reka turebe uburyo ki bwereguye buvuga. Rero mvugishije ukuri, intambara ya Ukraine n'Uburusiya ubu nibwo igiye gutangira, kandi Perezida Vladimir Putin agomeza avuga ati kandi iyi ntambara Ukraine iteje hazavamo ingaruka y'abantu bose, si njyenyine izagiraho ingaruka, ahubwo ingaruka cyane izagaragara muri Afurika. Ikigo cy'igihugu gishinzwe ubutabazi cya Ukraine cyongeye gutangaza amakuru y'uko ubu ngubu Ukraine muri iki gitondo imaze kugabwaho ibitero. Rero yaje kuvuga ati ubu ngubu ibitero batugabyeho twabuze uwo dufata, twabuze n'uwo tureka, kuko bagiye bakoresha indege zitagira abapilote, aho zazaga zigahita zirimbura uwo mujyi, ukabura indege ukabona ivumbi. Niyo mpamvu barimo barasaba ubufasha, ariko Ukraine nayo iri kuvuga ati reka turebe uko tubyitwararikamo, nibwo ndi kubona ari bw'intambara igiye gutangira. Vladimir Putin yavuze yuko nta mikino agifite, ubu ngubu agiye kohereza indege za kirimbuzi agahita arimbura kiriya gihugu cyose cya Ukraine. Rero Vladimir Putin agomeza ashingiraho avuga ati njyewe nta n'ibintu by'ubwumvikane cyangwa ubusabe nkeneye